naho urubyiruko rurasabwa kwirinda umurage w'amateka mabi ahubwo rugashyira imbere ubuvandimwe bwubaka amahoro. Ubu ni bumwe mu butumwa rero bwahawe urubyiruko hano I Kigali kuri wa gatandatu ubwo hamurikwaga igitabo cyiswe Gwiza Amahoro programu ya y'ibihumbi bibiri n'ijana cyanditswe na Padiri Theogene Iyakaremye. Pasco Buhura, reka tubwire ibindi. Impera z'ikinyejana cya makumyabiri mu Rwanda zaranzwe n'amacakubiri yazanywe n'abakoloni agashyigikirwa n'abanyapolitike babi bakwije urwango rwagejeje kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane. Kuri mwarimu Gasimba Francisco ngo ibi by'umwihariko urubyiruko rugomba kubimenya. Ayo mateka mabi niyo yatumye Padiri Iyakaremye Theogene yandika igitabo cyiswe Gwiza Amahoro Program ibihumbi bibiri n'ijana Intra-generation dialogue approach. Niyo analogy nakoze ari kurebye singe wahimbye ku kinyejana cyaba mibise ku rubine ahubwo nuko nabihuje noneho no kuba cyaba umubyeyi ufite abana bane hanyuma ahita mvuga bya ry'abanyarwanda ko wambere ari imfura wakabuheta ubuheture na bucura noneho nkavuga nti rero buri wese niba ari imfura amutekereza umurage azaraga ubuheta ubuheta nabwo kandi bugahitamo icyo buragwa n'icyo butaragwa. Padiri Iyakaremye asanga ibiganiro hagati y'abakuriye mu mateka mabi y'ikinyejana cya makumyabiri n'abavutse nyuma yacyo bigomba kurangwa no kubwizanya ukuri kandi abakiri bato bakirinda umurage w'amateka mabi. Mu mahame yacu nk'abakirisitu ikiza kizatsinda byanze bikunze. Ibyo rero icyo kizere mfite cy'uko ikiza kizatsinda gituma ntacika intege. Kudacika intege mu gukora icyiza, mu gutoza icyiza utitaye kuri n'abakora ikibi. Iryo ni ryo banga ryo gutsinda abakora ikibi. Urubyiruko ruri mu muryango wa Karoli Rwanga ruvuga ko rwiteguye kubaka u Rwanda ruzira amacakubiri n'urwango. Mu kwirinda nk'imvura z'ikinyejana ko ayo mateka mabi izo nzika inzangano n'ibindi byose bibi byaranze ikinyejana gishize byasesera muri iki kinyejana cyacu mbega tugaca icyo kiraro tugakatinga iyo chain. Ubundi batwigisha ko mu nyigisho za AGCN umuntu agomba kuba muzima mu mutima, muzima mu mutwe, akaba muzima mu mufuka. Mu buzima mu mutima ni uko wifitemo umuntu, ko wumva ko umuntu wese ari kimwe nkawe, afite uburenganzira bwo kubaho nkawe. Rero niba wumva ko afite uburenganzira bwo kubaho nawe, ntabwo wakwiye kwibikamo rwa rwango. Waba muzima mu mutwe ukabugira ibitekerezo byubaka igihugu cyacu. Hanyuma muzima mu mufuka ni uko ibyo winjiza byose bigira akamaro wowe ubwawe ndetse bikagira na sosiyete uri kubamo. Nuko twese twashyira hamwe tukumva ko dukwiye guharanira ko twabiba amahoro tukabanirana neza, duharanira ko tutazagawa n'ibisekuru bizadukurikira. Kuko uzaza twe turi imfura hazaza ubuheta, ubuheta bushobora kuzavuga buti kuki imfura zabayeho zirye. Padiri Iyakaremye agaragaza ko inyigisho zikubiye mu gatabo Gwiza Amahoro ari ukwerekana inzira abakiri bato banyuramo muri iki kinyejana bubaka ubuvandimwe n'amahoro nk'isoko y'iterambere rirambye mu Rwanda. Pasco Buhura, Televiziyo Rwanda.